Muraho, mbahaye ikaze mu kiganiro. Ni makuru ki ku kabari? Dukubise twihuta inkuru ya mbere ngo i Kigali turi kurya imbwa. Bimeze bite? Umukobwa bita Rutambi yaguze ngo isambusa irimo imbwa, iramunanira kuyirya, ayijugunyira imbwa, imbwa nayo ntiyayirya. Abajije uwo yayiguzeho ati kiriya mbwa itari iriya sambusa ngo nta mbwa irya indi. Uri kumvamo imbwa zingahe? Ebyiri. Njye ndi kumvamo eshatu. Hari imbwa iri mu isambusa, hari imbwa bajugunye isambusa ntiyayirya, hari n'imbwa yananiwe kurya isambusa irimo imbwa iyijugunyira imbwa. Dukubita twihuta, uwo bita Junior ngo yishoye mu mirimo yo guhinga, ababishinzwe bamumerera nabi, nabyo turabigarukaho. Ubwoba se mwagiye mwandika neza mwebwe. Ubwambuzi mu bantu, ubu se none inkuru yanditseho ubwambuzi mu bantu, ubu ndamenya ari ibi. Ni imwe ya The Ben. The Ben muri ya ndirimbo ye ngo arabanati, kwanza reka abe ari we duheraho. Mu ndirimbo nshyashya iheruka gusohoka mu kiganiro ni makuru ki ku kabari twayivuzeho ya The Ben nshyashya bayita Plenty. Ngo bamwe mu bakoze muri iyi videwo ntago bishyuwe amafaranga yabo. Ubwambuzi, ubwambuzi, ubwambuzi mu bantu. Ngo ariko mu by'ukuri nubwo batishyuwe, ngo bajya no kujya muri iyi ndirimbo nta masezerano bagiranye yo kwishyurwa. Agatunambwene, agatunambwene, agatunambwene mu bantu. Okay. Bamwe rero barataka bavuga bati iyi ndirimbo ya The Ben twari twiteze ibiceri, twari twiteze ibintu byinshi, atariko ibiceri ntabyo twigeze tubona. Ngo buriraga imodoka bigendera umwe umwe, dusanga dusigaye aho twashutingiye twenyine. Mwihangane ntawe bitabaho. Ariko igihari ni uko nibaza ko njyewe The Ben bari kumusebya, kubera yuko nimba umuntu avuze ngo tujye gusapotinga umusaza, tujye muri videwo ye, ntago yavuze ngo tujye gukora akazi twishyurwa amafaranga aya n'aya. Njyewe rero ibintu bari kuvuga kuri iyi ndirimbo nziza ya The Ben ngo ntabwo ngo twishyuwe, ngo twaribyiniye ubuntu, ngo twagiriye muri videwo ubuntu, ibyo bintu ni ukumusebya. Ubwo kandi nyuma umwanzuro ndawufashe. God have mercy upon us. Uwumva ko The Ben yamwambuye ajya n'amasezerano bagiranye yanditse avuga ko azamwishyura, amwishyuze muri RIB irahari. Twakomeje n'indi nkuru. Ariko nanone The Ben ntawe ariko ujya utanga amafaranga akava mu muheto, ntukigire igisambo. Gusa abantu baje muri videwo baragusapotinze bagiye, ngo uzi ko batahiye inzoga na burusheti imwe nako n'ikirayi, nawe waba inzoga kisesha fimbo. Twikomereze, uwo bita Scovia na Rugagi bakomeje gucana uwaka, ntabwo bari kumvikana. Umva reka mbabwire rero, iyi nkuru nari nyifite ibintu ariko abantu nabo batangiye kuba kasamu. No ejo Scovia, none Rugagi, ejo Scovia, none Rugagi. Aya mateka atari gufata umwanzuro, murumva turi buyagumemo tukabivamo? Reka mbereke ibintu, mureke tubyihorere, sibyo? Amatiku ya Rugagi reka tubareke babanze baburane, nibamara gufata umwanzuro aribwo tuzongera kubavugaho, sibyo? Reka tubareke babikoresha akanama, twikomereze. How are you? Uwo bita Junior Giti ngira ngo muramuzi, yishoye mu gashinga ko guhinga, abapolisi bo mu gace atuyemo bamumerera nabi, biba ngombwa yuko yiyambaza polisi. Reka tubivugeho. How are you? Uwitwa Junior Giti utuye muri Nyamata, sinzi nimba ari Nyamata ubwo ntabambyitiranyije, yishoye mu gashinga k'ubuhinzi. Buri gihe ngo uko uyu mugabo ngo yamusuraga ushinzwe ibintu by'imihingire, ngo ni umupolisi bita izina sindi kuryibuka, sinshaka ko bazanyifungira ngo avuze izina ryanjye muri videwo zawe. Ngo uwo mupolisi buri gihe uko yajyaga kwa Junior ngo yaramubangamiraga, ngo akavuga ko hari undi muntu ngo uri kumuha amategeko uri kuri telefone akomeza kwita afande, wasanga ari n'umudaso yari ari kubeshya. Nuko Junior rero yiyambaza polisi agira atya ati: "Nimundenganure ndi kurengana." Nuko Junior ararira ararira ararira. Yumva ijwi rirenga rivuga ngo: "Wirira wirira Junior." God have Wirira mercy upon us. Junior, wirira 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 Junior. Nuko baba baramurenganuye, none arashima Imana ko yarenganuwe. Murakoze, iyo nkuru ubwo turayisubikiraho. Moral of the story cyangwa isomo ry'umunsi ririmo ni uko polisi y'u Rwanda ndetse na RIB ari bamwe mu bantu wakiyambaza igihe cyose wumva uri kurengana kandi bakurenganura. Ariko niyo wabiyambaza uri mu mafuti ntabwo bakurebera izuba. Jesus. Ubwambuzi bwa The Ben twabuvuzeho, ibya Junior turabivuze, ibya Scovia na Rugagi navuze ati ibi ntabwo bikunda, reka tugaruke kuri ya story rero y'imbwa. Mushobora kugira ngo wenda ndi kubeshya Rutambi si imbwa. Jesus. Oya ndabyiteguye. Nako ngo ntabwo turi kurya imbwa muri Kigali. Ni mwumve uno mutipe ari kubyivugira. Buriya kugura isambusa kuri alimentation ni byiza. Ushobora kurya ikintu wakumva atari cyiza ukakibasubiza, nabo bakagira isoni bakakijugunya muri poubelle. Njye narayiriye, numvise atari nziza, byasabaga yuko nyijugunya aho ngaho. Mpita mbona imbwa kwa kundi za mbwa zimwe zirindira ariko baziha ibigufa zo ku mihanda. Nyibonye ndavuga uti bisambusa inaniye, reka nyihera iriya mbwa. Yirire. Imbwa iraza yinukirizaho yanga kuyirya. Wa musaza namubaza uti: "Se inyama zawe n'imbwa irazanze?" Ahita ambwira ngo nambwe irya genzi yayo. Uri kumva ko inyama zicuruza ni iz'imbwa. Murabyumviye ko uno mutipe ari imbwa? Sorry, nako murabyumviye ko ari isambusa y'imbwa. Hanyuma se iyi videwo ukurikije uko maze kuyumva, muri iki kiganiro uri kumva havugwamo imbwa zingahe? Ebyiri. God have mercy upon us. Muri iki kiganiro haravugamo imbwa eshatu. Reka ngusobanurire. Rutambi yavuye iwe nk'imbwa, sorry, nk'umuntu w'umugabo, ariko ushobora kuza kuba imbwa mu kanya bitewe n'inkuru ukuntu iri buze kurangira. Ajya kuri botike agura isambusa. Isambusa agiye kuyirya iramunanira. Ukurikire inkuru. Imunaniye ayijugunyira imbwa. Ubwo imbwa ya mbere tari yamaze kugaragara muri story. Ya mbwa yanga kurya isambusa. Muri make isambusa inaniye imbwa nk'uko yananiye Rutambi. God have mercy upon us. Abajije Rutambi abajije ucuruza ati: "Kuki iriya mbwa itari iriya sambusa?" Aramusubiza ngo nta mbwa irya indi. Ubwo imbwa ya kabiri irabonetse, iri hehe? Mu isambusa. Dusubiye aho story yatangiriye, uribuka ko Rutambi nawe isambusa kuyirya byamunaniye cyangwa ntabwo ubyibuka? Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Ubwo harimo imbwa zingahe? Hari imbwa iri mu isambusa, imbwa bajugunye isambusa ntiyirye, n'imbwa yabanje kunanirwa kurya indi mbwa ngenzi yayo iri mu isambusa. Jesus! God have mercy upon us. Yumva ijwi rirenga rivuga ngo: "Wirira wirira Yohana, wirira Yohana, wirira. Intare yo mu muryango wa Yuda waranesheje." Reka turangirize amakuru yo ku kabari, tuyarangirize hano. Murakoze.